umusore witwa Nsabimana Eric twe twababwiye yuko ari mu biganiro na polisi we n'uwitwa Kalisa Rachid Kiyovu Sport ngishobora kubibikaho ya ngishobora kubibika uko nabakinyi babiri banavuga ngo bakundwa n'umuyobozi w'ikipe ya Kiyovu Mr. Juvenal ngo akunda abakinyi babiri amakuru akavuga ko ngo yabaraganiriye nabo mbere bamwizeza ko ibyo bifuza yabibaha dene babasore ko ari babiri ya Zidane ndetse na Kalisa Rachid ya wabukoze comeback ko yo mundi mbere kujya mu kipe zo Kigali cyo mu kipe ya Kiyovu bakaba baza ni bivugwa ariko bivuga ko ngo negotiation cyangwa ibiganiro byabaye Jeje kwegera abantu basore ko ari babiri ya Zidane ndetse na Kalisa Rachid bakaba baza ibyo byose rero ni bivugwamo kuko wamugana ko hari na namakuru nari numvise kandi ku bantu ba hafi mu ikipe paretire ko hari invitation y'ura musore w'umurundi w'umediateur yo kujya muri mu Faransa mu kiciro cya kabiri Omar ingandwe ari muri nabonye kiri na hano mu Rwanda Omar ari Burundi yari Burundi je bundi nahuye na manager wabo international Arnaud wabona ari hagiye gushakira byangu ko gomba kwashakira byangu kajya muri Turkiya yambiye yuko ari Burundi rwose yewe ngazanagaruka muri Kiyovu mwaka uta ibyo kujya muri Turkiya sibyo byavuzwe cyewe nibwo ndavuga sinabwiye ko nahuye international na manager international kuko amakuru aje kumenya nuko invitation yari yaje kuko abidwe bari bari kumwe ifa muri Turkiya bavuga ko ngo nibikunda Omar Ngandu Kiyovu yafata 40% ikindi muri Turkiya abarundi bahabonye isoko kuko buriya kimwe mu bintu kijya gifasha abakinyino kugira ambassadeur hano uriya iyo mutanze umukinyi nka buriya ntago byatubereye byiza kuri jihadi buriya jihadi akigenda babanje guhita bashaka no guhita bagura mu barenga barenga uzi ibibazo byabayeho iyo transferensi sinirwa nyitinda ariko ntibyabaye ngo ajye mu Bubiligi ariko buriyo tugira amahirwe akiyempoza jihadi akiyempoza ku buryo bisakuza bura natwe twari kuba tuhafunguye umuryango so rero bagize amahirwe kuri Yusuf Nyange wabanje hariya arafatisha abantu batanya kuvuga ati no Burundi ati ariko ahantu ashobora kuba hariya bakina nyuma yabo bamaze kugenda abandi batatu ya urumva rero ni bivugwa amugani ko pari kugwa ari Burundi cyangwa nge narinzi ko yanageze ko nabajije umuntu wafambira ko na invitation yaje yamusabaga ko yajya hari ya mu gihugu cya Turkiya mu kiciro cya kabiri akaba yajya gukora yigerageza bamushima aho ndavuga ingando Omar akaba ya ekipe ya Kiyovu Sport ngo yabona 40% kuri ku mafaranga baba bamuguze okay ya nibi yabivugwa ari kwa mugani nibi yabivugwa rero ko we na hari umukuru abandi umukuru aba ari umukuru ni ari mbare ko ngandara cyari muto umukuru aba ari ni mutura ni grand frère we so biravuga rero ko Kiyovu bishobora kwibika abo basore babiri Kalisa Rachid bwa bugarutse muri Kiyovu ndetse n'uyu musore Nsabimana Eric Zidane amakuru akavuga yuko bombi nawe yaba yahagara bashobora guhagarara $40 million cyane nibivugwa nibi cyo cyane kuko $40 million z'amafaranga y'u Rwanda kuri aba bahungu babiri kurumva ko church ven kurumva ko Zidane yabaze mu mwanya n'ubundi uca hariya kuri box boxi kuko Vincent waraza gusohoka muri equipe Vincent arangije amasezerano ya arangije amasezerano kandi probably Vincent ntago ashobora no kongera cyangwa teganya ko badashobora kumwongera amasezerano nibyo nyine nibiba bivugwa nyine ko kari nkingi hari abakeneye urumva nibiba bivuga rero gusa aba bakinyi ko ari babiri bivugwa ko umuyobozi w'ikipe ya Kiyovu Sport ngo arabakunda cyane kwa konda ni kimwe ariko se bari recommended na coach coach nawe coach nawe coach se we yasinya yereka coach nibyo ratushira ku gatushe kari technique ariko amakipe yo mu Rwanda ariko yamya kora aricyo tugomba kwigisha amakipe wa mugari kuko urumva byose imo biravugwa haratumwe turavuga nyina amakipe adafite abatoza no tama nkiyo nka police niyo Kiyovu Sport nayo bivugwa ko ibiganiro byo bikomeje kandi biri aha araheza yuko Etienne Ndayiragije yakomeza gutoza ikipe ya Kiyovu Sport akaba yakwizanira umwungiriza gutokera muri Kiyovu Jarike akaba yakwizanira Alain Kirasa nk'umwungiriza we kuko niyo proposition Etienne Ndayiragije yahaye ubuyobozi bw'ikipe ya Kiyovu nshuti yange hari babana b'abasore babiri b'abakomedia bakunda kuvuga ngo ko bigomba guhinduka sinaheruka no kubona axi nuzi ibikorwa byabo bishya
niba bankurikira rwose nibagire bongere baduhangire simberuka kubaho ibi bigomba guhinduka bigomba guhinduka narabakundaga Jafet na mugenzi we so ibyo bintu izo practices zipfuye zitagendanye n'umupira zigomba guhinduka izihe izo kuvuga ngo ngo komite nizo zigurira abakinnyi umutoza azaze nyuma reka nkubwire hano igihe nzaba nzi ko twa turi buje muri bino bintu by'ibiwa by'amatransfer nzajya nkurinda yukugira hanga kuko uri murazana ibintu ngo bya professionalisme ngo ibintu bimeze gute bimeze gute niko isoko rimeze buryasaze bazirya mbisi nibyo bihari ibyo byo kwigisha twarigishije twararambiwe amafaranga nayabo bagiye bashoramo bashye cyangwa bungu bino bintu bivuza imyaka inga Samson Babo yahimbwaga amafaranga ngo 108 yari yaguzwe miliyoni 8 sibyo ngo Samson Babo mu gihe cy'umwaka muri Kiyovu akoreye miliyoni 9 n'igice z'imishara kongera miliyoni 8 yahawe za recruitment 17 17 n'igice ubu uyu mwaka ushize ibitego bibiri ibitego bibiri cyovu yungutse iki muri Samson Babo nacyo ariko byarikuze gura kuri cyagiye cyo urashaka ngo dusube fact twa ibimenyeso twabona byinshi cyangwa ku Rwanda rumwe ubwo nibabona ko batahora ariko bakora reka tuvuge ibyabo niko bimeze yewe dukomeze twikomereze abo muri Kiyovu na yindi transfer dusize yora transfer ihari bamaze igihe Samson Babo aragiye Samson Babo yamaze gusezera Robert Saba bivuga ko ibiganiro bimaze igihe kinini cyane ariko ntiberagira ku rwego rwo gusinya amasezerano bivugwa ko Saba Robert hari promise yari yavugaye n'abayobozi b'ikipe ya Kigali okay yuko no sezerano irangira ashobora kwerekeza mu kipe ya Kigali ibi rero nibivugwa gusa Saba Robert we ku ruhande rumwe hari amafaranga yakaga ikipe ya Kiyovu iyo yo amafaranga rero yakaga ikipe ya Kiyovu niyo batumvikanye kugira ngo Robert Saba yongere amasezerano ariko bikavuga ko yari ku ruhande rundi ruhande ASDO Kigali yaba yarashimishijwe n'umusaruro yagaragaje uyu mwaka aka kiriho nayo none iragongwa na cyo kibazo cy'umubare w'abanyamahanga Alex Ortomar bivuga ko ashobora kutongera ko ya agenda ariko se yase Kigali imamaranye yarifite banga agenda niyo yagenda Chabarana Lawari na Piero Piero arangije coach ariko ntibarashaka kumugumana nawe yego ariko nubundi bari bari hajya abajua Eric hajya abajua nkuko bisanzwe gusa amakuru ava Kicukiro kuko ubuyobozi bw'ikipe cy'Ufu niho busigaye bukora nange kuvuga inyamirambo Robert Saba ashobora kongera amasezerano n'ikipe cy'Ufu ashobora kongera amasezerano hakaba haza undi rutayizamo gufatanya nawe kuko Samson Babo Samson Babo yararangije pareke no kongera amasezerano n'ibiganiro byo kongera amasezerano byigeze biba baramuririnza we araza kwerekeza he bivugwa muri Rayon Sport n'ikipe ya Rayon Sport bivugwa muri Rayon Sport ni cyuti yawe na Yvonne ubwo mudukurikiranire ngo muri Rayon Sport andi naje kumenya ku mugoroba ubwo nayo no gukurikirana yego Kiyovu Sport yabiri inyuma y'umuntu witwa uyu musore utayizamo ikipe ya Musanze Onesme kwizera imana nabyo nibivugwa ko nawe turi mu bivugwa n'umukinyi ugize sezon nziza ebyiri rwose kuva ajya muri Musanze ubyari na kapiteni wabo Nezme nawe bamutekereza ko bamutekereza kandi umva nawe asoje amasezerano nawe arasoje mu Rwanda bagura aba free agent kipe igura abakinyi gifite amasezerano ne ya period mu Rwanda bagura aba free agent so nibyo ngibyo rero ubwo ku ikipe ya Kiyovu Sport ubwo haravugwamo Nezme haravugwamo Zidane haravugwamo Rachid binavugwa ko bamaze no kuganira n'ubuyobozi bwa Kiyovu twaraga tuvuga ko miliyoni hafi 40 ashobora kuzazitangwaho so ubwo rero abandi bwo nabasohoka mu basoje se Meri nta hanavugwa tukiga to mu kipe ya Kiyovu Vincent wivuga ko Vincent atazongerwa Emery defanseri twavuze ko asoje mu ikipe y'Estoke Kigali nyine ha destination ubwo reka tujye tujya muri destination ya mbere ifite imbaraga Emery aravugwa mu ikipe mbere na mbere y'Estoke Kigali yifuza kumwongerera amasezerano ko na karera asana rasoje aravuga mu ikipe ya polisi aravuga muri Rayon ariko ifite imbaraga ubucece ikomeye umuntu yaje kunyeramo ibanga mu gitondo ni ikipe ya Apple Football Club ishaka kumwisubizemo ayisubiremo kujya muri defense ya Apple Football Club kamakuru aravuga ko uwitwa Ange mutsinzi biri likely yuko ikipe ishobora kumugurisha hanze y'u Rwanda ya mwana nakwishimira ikipe nibivugwa byumvikane nibivugwa umuntu uravugwa cyane mu ikipe ya Peri ni Emery Bayisenge muri abo badefanseri yaba ariko ari shaka hakibihuwa bivugwa yuko witwa Clément kimwe na mugenzi witwa Blaise ya
bashobora kujya mu ikipe ya APR nabo ariko amakuru akavugwa yuko ibyo binatari byo ariko umukinnyi kuko nuko uticyumvirizo babibuse gute nuko uticyumvirizo Clemence yabanza muhari no kugenda nawe muduburire mwiza muduburire se umva bimwavantaje kuri carrière Koche rero ragasi uyu munsi yawe yego oya biragaga ko yabaye muri amakipe we ari mu bintu bya technique tactique n'ibindi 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 niko no makipe akora niko no makipe yabimeze nago buriya naje uho kivugira ubusimusoze nimba Crema na Brise bivugwa attention bivugwa ko APR yabatangwa miliyoni 40 ubyongereho bombi ven ay akabana baje batekereza no kuri destination yabo ahantu ngiye nzabona tanduje ahantu njye nzabona playing time nzabona umwanya wo gukina iyo utekereza icyo kintu ibyo ntabwo ubutekereza nk'umukinnyi aba bakinnyi coach amafaranga ageze ku meza se wa mugane ahubwo hari ikintu David niwe akunze kutubwira ati nyo transfer imbere yo kuyivuga banza urebe se koko iyo kipe reka turebe none aha niba City ifite uyu Diaz ikaba ifite Stones bameze neza babiri ikaba ifite Laporte ikaba ifite n'uyu musore w'umuhorandi wa musore ake na Sanere ake irongeramo Ramos koko cyangwa nitangaza makuru irimo gushyushya of course ibyo bintu umuntu agomba ariko muri APR bivuga ko muri APR bivugwa ko hari abakinnyi bazasohokamo muri AC Central ba Placide ashobora gusohoka undi warurimo ninde hari Prince hari Manzi hari na umva ko byabivugwa nibi yabivugwa rega ni ku isoko umuntu ngiye bambiye munaranga ati Jarike ibyo bintu byo kuvuga ngo Emery ngo police iramushaka ngo za Rayon Sport nibi Emery rya Mediru ya pe urumva ko hari ange ushobora gusoka erega nibi yabivugwa na Manzi nawe bivugwa ko hari proposition hari invitation ashobora ko yarabonye ibyo nibi yabivugwa hari umanzi ageze mu abasimbura sizwe nta 2026 cyangwa 2027 gutyo abasimbura babo potential ni abaye Jarik manza ageze nko mu myaka ingahe 2027 manza yavutse muri 1996 nawe ni igihe kiza cyo gutekereza kuri carrière urumva nibiba bigukina nk'imyaka 5-6 ko ari uwo prince ari uwo Placide bamaze presque seize byiri batempoza Nicyo nyine nakubwiraga nk'umuntu witwa Medi twaramwibagiwe kuko Medi we nsezishize we yagiraga gutya kanasudizwa muri AC Central nabo bahari iyi sezon nti yanakandagiye iyi sezon no kuza no muri 18 nyeka ko ni nke yaje no muri 18 cyo kintu navuga ngo uri umukinnyi banza utekereze ahantu ngiye nzakina abakinnyi bo mu Rwanda coach uzavuga uruhe ibyo ntago bashobora kubyumva aha ari amafaranga aragenda umukinnyi udakina muri APR aragenda kicarira hariya kituriza fakuba sare riri ku itariki ya 2025 iri bugwe none se urumva kariyeri yawe ibije ibitera imbere ni icyo gikinnyi wambwiye ngo kariyeri zacu ni ntoya ibyo twamwirwa muvuga tuba tubyumva ariko n'amafaranga ku meza nayo ni urundi rwego abano makipe baha amafaranga menshi kugenda akaba yakwicara adakina sinzi gusa ubyo uvuga birumvikana batekereza cyane kuri kariyeri kariyeri yabo ngiye nakubwiye ku mukinnyi uri munsi y'imyaka 2027 shwa yawe yahugiye 200% igomba kuba beze kuri kariya ya noneho hejuru y'iyo myaka 2027 wageze muri 1930 nacyo choice yawe iyo yate ku mafaranga aho rwose ndabihumugisha ariko ukiri under 27 ubuye ufite imyaka yo gukina APRFC Jean-Luc bivugwa yuko abakinnyi bayo benshi bafite proposition nyinshi hanze benshi baravugwa ama invitation menshi babonye eiza nabo APR yatanga hanze bakabagurwa abo bose rero niyo mpamvu tugenda tunarinkinga cyane kuri iyo myanya kuko ushobora kuvuga ati Brise yakina bivuga ko na Sefu afite proposition hanze trekerege niba urumva naba bandi batandukanye byo meza iminsi zabitwereka kuko ni equipe nayo ishaka kwiyubaka cyane kugera kure igeze ku rwego rwaho regularly uhamagarwa mu equipe y'igihugu akenshi kwanabanzamo ubundi umukinnyi nk'uwo iyo equipe nabishatsi gashyiraho n'aba scout baba batwarira hanze APR buri mwaka yagisohora amakinnyi hagati y'abane na batanu kuko ni equipe ifite indobanure kandi ikabyungukiramo yagiye yungukira mushatsi yakuriyo business
So wa mugani nk'idiri ya ragi sinyungu se ni nyungu bya ariko ragi nago ragi ni cane mugurishije ariko wa periyo ishatse yashyiraho cano yayo ya ba scout babatwarira abakini ya ababona okay so nibyo ngibyo rero kuri uyu musore mu ikipe ya APR Football Club undi muntu uvugwamo no witwa Muyekeve nawe ko bishoboka yuko ajya mu ikipe ya APR FC ariko biragoye gusa makuru namenye nuko kuri APR FC kenshi kunda gukora ibintu byayo kare kandi bucece bikahita biva no mu nzira kuwa mbere cyangwa kuwa kabiri ngo bishobora kuba byarangiye kubakinnyi benshi ni kamera ariko yaba nabashyashya uko ni kwimera apere ni kwimera uri kwa numwaka ushize uburyo yabigenje aba basoje harabaza kongera abasoje yamenya abagenda n'abagenda njya gukurikira inshuro nyinshi yewe tutaranakorana mu bantu batanga breaking news zo mu Rwanda certo mbwiza ukuri barabakinye 18 apere basohora warubize nawe niho tungu 18 bandi yasezere igihe bakubita hanze akusura shaka kumenesha amabanga y'akazi wowe One ndabwo reka nkubwire icyemezo cyo gusezera abantu 18 abakozi 18 waba warabyumvishije waba utarabyumvishije wari wese kiramutungura cyane abakinyi 18 ni benshi ntabwo watekereza gusa byavugwaga ko muri APR hari abagomba kuzasohoka hagiye guca umweyo ariko nawe watekerezaga abakinyi 18 nawe watekerezaga ko barushesha ngo gabaje iyo sezo bari buze gusohoka Nicyo yinashakaga kugira ngo byanze kugira ibintu bitungurana. Ari ibintu bitungurana. Gusa kuri APR FC kuko akenshi yo isamikoro. Bari mu bantu bazi ibintu by'umupira negotiations zabo bazikora kare. APR FC niyo mpamvu ubona yuko bidatinda ibyabo. Igira gushyiga kubita kuzayo tayari ukabona ifoto y'abantu bane batanu bambaye imyambaro bose baje mu myitozo. Ukikanga Mase ndi bakabana basore ba Bosco n'abanzotanga buryo abagabo bareke baravuye mu kipe aringaniye bano ba Jaberi ba Manzi ba Ange ba Sefu uribuka ifoto yabo baza kukicukira mu myitozo nari ndiyo bukicukira APR ibintu byayo kuko ifite mikoro cyo ni cyambere ikindi kintu cyakabiri izi business z'umupira bimaze iminsi nago batinda bafite nabantu babikora babakunzwe cyumwari kubu ngo bashyizeho n'umuntu none ushinzwe kubafasha kuri icyo kintu cya scouting ibyaburo nago APR bitinda kandi ugiye no kureba buretse wenda kuganira n'abasoje amasezerano bumwe na bamwe échantion ya APR ifite nini par rapport izindi oya ni nayo mpamvu uvati either mu cyumweru kimwe byaba birangiye kuko nta gashantsi yabo bivuga ko nka APR mu kwezi kwa kabiri uwitwa Imana Ishimwe Emmanuel na Umborenga bongereye amasezerano mu kwezi kwa kabiri bongereye amasezerano mu mwaka ushize nicyatumye polisi idagadura ku isoko APR ntigeze ijyaho APR ntigeze ijyaho resport ari mu bibazo yaguza abo yari ikeneye urumva APR APR Football Club abantu basoje amasezerano Manzi Thierry kugeza kuri ubu sinzi nibanje yarongeye cyangwa atarongera Mushimiyimana Mohamed Niyonzima Olivier SF Niyo Mugabo Claude Rwabuhiyi Placide Rwabugiro Omar Nizeyimana Juma Usengimana Dani Chuti Inosa Bukuru Christophe Manishimwe Jabed Naishakiye Eric Christophe ntibamwirukanye ubuza abantu bangaye abo niyo nibwo baraso wahe ko bamwe niwe baramusezeye ubuza abantu umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi umunani cyenda icumi cumi n'umwe cumi na babiri cumi na babiri ntirenjya ku mazina hari batandatu uvuze numva bari mu nzira ishobora gusohoka ishobora gusohoka kuko buri umukinnyi amaze seze ebyiri Breze kutamwongeye urumva Breze na warasoje iyo umuntu amaze seze ebyiri ahantu nagakina cyane umuntu aramwibagirwa iyo umuntu amaze seze ebyiri mu ikipe wongereho na butera Andrew adafite even 20% butera arasoje na warasoje nyine urumva ni urutarabo tarakina gusa amakuru yandi namenye nuko mu nama ubuyobozi bwa APR vice chairman afandi filime yagiranye n'abakinnyi yababwiye yuko babe baretse yabusoje yabudasoje bavugane ubundi gisubizo bazakibaha nyuma bamenye nimba bamwe bashobora kugenda cyangwa kugenda simbizi rero haciye migiye kuva APR bavariya numva inama yarabaye kuwa gatandatu cyangwa ku cyumweru yabaye kuwa gatandatu championnat twese jarya kuwa gatanu yabaye kuwa gatandatu numva no kuri babasezera bataha we cyagiye babasezera bataha afandi filime yababwiye yuko bayi baretse bavugane nabo ubwo ngubwo muri APR yabigoye gukuramo inkuru ariko
mu makuru cyane cyane kuri abo wenda binjira mu tuna ndetse n'abanga barisanzwe ifite uwitwe Meri Bayisenge, uwitwa Muhire Kevin, uwitwa Nsabimana Eric baravuga muri nyamukandagira mu kibuga. Ariko na Kalisa Rachid yari yavuzwe mbere bako ifite chantier nini nayo abakinyi hafi 12 barangije amasezerano, kandi twibutsa abantu yuko nejo ni mu kwezi kwa karinga makipe azasohokera i Rwanda bagatanga liste ya mbere. Ugomba kuba coach wamaze kumvikana abakinyi liste kukutanga liste y'ibanze. Rero ngo ufite abakinyi 12 barangije amasezerano, urumva ko nakazi gakomeye abahizo Kigali pori nawe ngaho harabuvuze, numva nta na 20% y'imikino ya pere bakinye muri sezoni. Oya, arabubona kameme ukavuga ataba ngaba kubera gushaka umwanya no kujya gute bazi kwigenda kujya gushaka umwanya. Na Juma yeba seze byira amaze muri APR. Muri seze byiri hari imikino 10 afite. Ntayo. Zuma tari ikibazo. Ntayo. Breze imyaka amaze muri APR nubwo yigeze kuvunika yego birumvika ino myaka yari yaraje. Nta mwanya abonye. To rero Brasid Prince arabakinyi benshi wabona mu byukuri kavuga ati byabindi bavuga ati si byaba byiza uvuye aho ngaho wicaraga kujya gushaka ukina cyane rwose, ariko nyine mu kinyarwanda bwira ati aho nta kinaga nabonaga menshi kurushaho najya gukina. Yewe ubundi ikipe nka Peri umukinyi yijyamo ni umukinyi wa wundi uvuga ngo nge ntago ndu umukinyi ukiri doubtful mu buryo bumwe n'ubundi giye hari kuhanganira umwanya. Iyo niyo level undi umukinyi wa APR winjira amagomba kuba afite agomba kuba mentali avuga ati nduje guhanganira umwanya, ariko wa muntu wikontanta kujya kwicara kuri bench aho kubita imyaka ibira gashara kinjira adakina. Ewe uwo rwose ukinyi bwawe rwose nta mba mukemanga. Hari umuntu nabonye ubitubazaho gatoya kare, ariko undi mukinyi twe twasimbutse nawe nabonye uvugwa muri n'umwe mu makipe akomeye hano warura hangaha n'uwitwa Eritier Luvumbu. Buretse ko wenda turi buze gusoreza mukanya ku ikipe ya Rayon Sport, aranavugwa mu ikipe ya Stoke Kigali. Biri seriye ariko reka nkubwire biri seriye uzi ka kantu nakuvugaga akantu nari nakumvishije ubushize kazenguruka kagira ngo it's a joke. Ice to Kigali they mean business, ariko nyine kuri buretse niyo ngiyo. Indi kipe biciye kuri umwe mu bagenti b'abanyarwanda yabarana mu contacte ni kipe yingi yona namba ya Young Africans. Simba. Yanga I mean Yanga Young Africans ariko ngo yabwiye Rayon Sport ngo nibanze imwereka abakinyi zagura. Turaza kugaruka kuri Rayon Sport nyuma. Turaza kugaruka niyo tugiye gusorezaho Rayon Sport nene ifite chance nini cyane, kuko Rayon Sport yari mu makipe atari for mu makipe akomeye muri championnat ntiyari for no mu mayirema yari ifitemo mubo yakoreshaga baba bari for cyangwa batari for bayihaye umwanya wa karindwi ku kigero kinini abenshi basoje amasezerano baragiye. Rayon Sport umwaka utaha izagaragara mu yihe sura mu kanya gatoya. Nichaje cy'umwaka wa essence kuri SP Rwanda ndetse unakurikire BNB FM umwezi mu gitondo na nimugoroba ubona amahirwe yo gutsindira ibihembo bikomeye. Ibihembo birimo guhabwa uburenganzira bwo kunywa essence kuri SP Rwanda no kwemererwa guhabwa amavuta ku buntu na Rimax Lubricants. Subiza ikibazo gito cyoroshye ugende mu nzira uri kumwenyura. Jya ku mbuga nkoranyambaga za SP Rwanda kuri Instagram, Facebook na Twitter ubona ibisobanuro by'uko ushobora gutsindira aya mahirwe. Ishyaka rigaragara mu byo dukora byose, ariko rimwe na rimwe ishyaka ubwaryo biriba rihagije ugakenera ubushobozi budasanzwe. Ibaze rero iyo ishyaka rihujwe n'ubushobozi budasanzwe ni intsinzi. Ishyaka rihujwe n'ubushobozi. So rero tugenda tugana ku musozo hano ma transfer imbere yuko tujya kuri Rayon Sport bese ko bifite naho binahuriye Sidike. Hano ni mu kinyarwanda tubwira gute mushobora kumwibamo mwibagiwe
kandi nibyo havuzwe umusore witwa Baka kwitondare w'ikipe ya Bugesera ko ashobora kujya mu ikipe ya APR ntibyavuzwe ariko akaza no umusore witwa Gilbert Mugisha AK Barafinda sinubwambere yabavuzwe mu ikipe ya APR subwambere cyagiye yavuzwe mu kushera afite umwaka yaragifite umwaka mu kigali yari kugorana Rayon Sport kumwe ngo yagurishije Yannick igiye no kugurisha na Barafino vuko nabari cyo baravuga ati mu byo kwina abakinyi badufatiye runini ariko noneho Gilbert arangije bivugwa yuko muri Rayon Sport ngo bamuhaye proposition agati ya miliyoni 12.13 ariko imusora atabikozwa we yifuza kuba yavamo bikavuga ko ikipe ya PFC raho hafi Aperi munyambwa ati kuwa mbere cyakwa kabiri biraho hafi ibyayo bizabirangiye wenda ari gibitaye bitangazwa wabonega n'ubu ngubu byararangiye wapfa gukuramo makuru ati ute hari kintu wavuze Aperi ifite umukozi ushinzwe bino bintu niko kazahemberwa afandi yarabidu confirmation ushobora kuvuga ibi byose nyine byabyaza umukozi niko kazike nibwo buzima bwa Aperi ni kipinga buzi ikintu cyitwa ibangi wabo ku rugero runini kiba gihari iwaba bari ibanga rinini cyane icya kabiri nabwo APR kereka ibyo wayisabye itabyemeye kuko APR nagi buze ubushobozi uyu rero Gilbert Barafinda bakamubona umusimbura mwiza wa rage amakuru nari namenye yaba ari sho amakuru nari namenye nuko Barafinda ngo nabafana bari bemeye kumwigurira abafana bari Sport yagira rucyo ngo bakigurira umukenye ubushizeho biguriye ntabwo yabahiriye ubushize abafana bari baguze cyiza cyiza Hussein nigeze abahira miliyoni 10 miliyoni 8 ariko bivugwa kubu abafana ngo bashaka kwigurira Barafinda arakoze kuduha ino foto uyu musore aba basore babiri barabana mu nzu nini shutima barabana no mu nzu yes umurejo nabwa ati umuntu witwa Barafinda ni inshuti magara kandi aramubwira ati aho yagiye ifingo ni nkoko yarazivunaguye yarambwa ati bimeze neza gusa kuri bimwe navugaga ku kigero nk'icyaperi ikipe hatarinira ibikombe byo mu gihugu byose ikipe ibishaka gusohoka ikagira icyo yakora nyuma hanze y'imbibi z'u Rwanda na ahantu ho kujya wa mukinyi uri confirmed icyo bita final product so lokali rero umpitishijemo ubwibwe ko ragagiye ngo hagati izo piste byiri waruvuze ya Baka na Gilbert obviously ngiye choice yange ite ba Gilbert numukinyi mukuru numukinyi uhindura umukino numukinyi bidakuyeho ko Baka ari impano nayo nziza ariko aho kugira ngo Baka agenda abe nka Juma yica n'imyaka ibiri adakina fazana watwara nk'uyu nguvu gute uyu nguye yagiye guhanganira umwanya iyerarishi ya APR arayipangura yaba umusimbura wa Warake cyangwa mu mikinire byose ntago stirali zimwe ariko nawe wenda rag ni aritre technique raga kumana n'umupira agira ate ariko uyiwe ni côté foreign percussion ni umuntu perkita niba warayibonye karakana yo ndaturaza kugira nitugera kuri hero ndamubona muri style ya karakano ka doku ka Jeremy doku niyo style y'ingu ubwo twari twibagiye undi mukinnyi vuga mu ikipe ya APR kubwo ngubwo navuga no mu ikipe ya Rayon umusore witwa Rukundo Denis Rukundo Denis ni ko ayo makuru yerekeza bari aba kuko biravugwa yuko na APR umurenga fitina ikipe yambara nk'ibi bintu nambaye muri Congo Kinshasa iri serie AS Vita Club AS Vita se uwamushakaga waruna muzi ko yavuyemo ubwo piste ni hinduka simbizi wende ubwo kugenda kwa Flora Ibenge niba kwahindura feri ariko AS Vita yatakaje ko bari serie yatakaje na mu defenseur wawe wagiye muri Yanga Juma na kuko Rachid Juma kinaga inyuma kuri andirwe iburyo bamugurishije mu ikipe ya Yanga Icyo gihe akanavuga ko uyu nguyu omborenga fitina n'uwitwa Imana Ishimwe Emmanuel mu mikino ya Shane uko nafani yatubwiye ati abakinnyi bacu benshi dufite batangiye kwifuzwa nyuma ya mikino mwari murimo ya Shane yabanza tureba gari na Ephraim akibuka ko twari turi ati nibwo batangiye kwifuzwa amakuru akavuga ko ari umu agent w'umunya South Africa bombi babiri ushaka kubatwara South Africa gusa indi kipe makuru nari namenye yuko yari yerekanye kimukeneye ni kipe AS Vita Club ariko AS Vita yamaze kwakira sinzi niba ari ukubeshya ariko amakuru avuga yuko ingishoro ko yaracyumbi 500 bya Yanga kuri Rashid Juma
ariko si nibyo nanye naravuze ibintu birashoboka ku defense aya yengi bya ntago napfa kubyemeza habe banza harimo no gutwika bya bindi abantu ntago apfa kubyemeza gusa ikintu kiriho gusa Rashid Juma ibinyamakuru byo muri Tanzania byose bikonfirma ko yamaze kumvikana na Yanga asanzu ndi mukinyu w'umunya Tanzania ukinyu nyuma kwane rw'iburyo abareba match baraza kuza kumubona kuri uyu mugoroba muri Tanzania indi kipe wende ubureba uvuga kuti ibyo APR yanayisaba wenda yabibona ni kipe ya Simba None Simba se, kuri mambu, kabiri yagira umusore witwa Shomari Kapombe impamvu ndi kukubwira ngo tujye tunareba ibintu tunabisananishe na yankubwire ko Rutanga yari afite deal na Yanga 200 ku ijana iri confirmed kubera umutoza icyumweru kimwe umutoza ahindutse dirwa mu mazi igwa mu mazi cyane idike mael amaze guhabwa akazi muri Tunisia diri hitwa mu mazi cyane Tunisia urumva kuko niwe wari wamurekomanze avuga ati ndashaka uyu mukini agiye priorities zitazihinduka rero na Florai Benge ni wari warekomanze nkuko bivugwa koko yavugaga ko ashaka umbarenga kuko aramuzi kuva muri cyane 2016 gusa kuba wamurekomanze subwa mbere avuzwe muri Congo yavuzwe no muri za Mazembe kubera muri komanze wenda ni kimwe no kuba wenda bamugura ni ikindi gusa niyo kipe nzi yaravuga gusa undi muntu yanyibibanga mbwira ko ikipe zibyiri zo muri South Africa ziri seriye kuri bano basore babiri so biravugwa rero ko uyu musore Machadi yerekaga abantu witwa Rukundo Denis yabo bari mu biganiro na Rayon Sport ashobora kuba option yo kugaruka gusimbura uyu musore witwa Umborenga Fitina ubushize yahasanze akamubera kumuhigika byaranamye ikikwereka rero bya bintu ya mentale navuze y'umukinnyi n'umukinnyi uri guide na nuze na passion ya carrière ye uyu mwana APR yashatse kumutiza mu Rwanda bamuhaye ama option urumva bamuhaye avuga ati reka ngiye nsubiye hariya mu rugo nyine noneho muzambara muri Kiyovu byanze kubera umushahara we yego dinese arimo 1,800 no tari 700 Kiyovu ntago yari capable yo kwemuhemba amafaranga birananira nayisubirira ibugande aho ari ababyeyi so ubwo rero nuguza gutegereza tukareba se yajya mu ikipe ya PFC se bo basore bandi bashobora kuba basohoka ese nukuri cyangwa se baravuzwe Manguende na Mbalenga cyane cyane abo ngabo babiri kandi bageze muri ya myaka myiza yo gukina ubundi kabisira niyo myaka undi mukinyi ahubwo uvugwa muri APR ikashobora kuba afite diru buretse wa musore muto ya Niseti undi mukinyi uvugwa akashobora kuba afite diru n'uwitwa Mugunga ariko buriya ni tara mu gihe gito rwose hawe Mugunga pe biravuga yuko ngo ari equipe ishobora kubimushaka buriya rero kuko APR ga yatubwiye ko nabakinyi barindwi shobora kurekura bakajya hanze buriya rero ni impamvu nye nkunda gutinda kuri imwe mukavuga ngo ni ama technique profile ra konta wa mugabo uriya Mugunga ni profile iri unique ni bamwe muri ba defense bataka axiale de pointe dusigaranye sibyo niyo mpamvu uriya nka nuze bitagenze neza sugira kubera periode yarimo niki no guhagarikwa mashami akaba mwibagije ariko yese ashaka profile y'umwava centre numero 9 ese bona muri Mugunga ati tayo ko muri club adakina we yashatse profile muna ni profile yakurikiye profile ni ikintu gikonta cyane ah kakanye yabagize profile ni ikintu gikonta numusore w'umu ava centre axial urumva center forward ntago ari menshi dufite hanga abantu ni runefu dufite abaca mu mpande ba Gilbert abo barage bo bande ariko ava centre typical number 9 dusigaranye umungara ridi ubundi uyu musore kongeraho witwa Manguende uwitwa Umborenga uwitwa Ange Mutsinzi witwa Sefu uwitwa Niseti n'uwitwa Kidi abo bakinyi barindwi bashobora kubona amakipe Umborenga Manguende Ange Sefu Kidi Aniseti na Mugunga barindwi abo bakinnyi barimo kuvuga n'amakipe yo hanze biravugwa yuko ngo ashobora kuba ari amakipe yo hanze abakeneye uri abagwa mu ntege vuba hano ikibazo nuko tuvuga abana ko bazi umupira wenda bakaregeza uwitwa Ruboneka iriya ni impano yazi umupira pe uriya muhungu azi umupira so ndumva rero muri APR Football Club ari ibyo ngibyo anyway bakinyi twagiye ducamo benshi tugiye gusoreza ku ikipe ya Rayon Sport ariko n'ubundi twagiye bamwe tubashyira muri Rayon abandi bakajya hehe ubwo nuguhera kuri nde
kuri uwo rukundo Denis urumva haravugwamo Emery Bayisenge haravugwamo uyu musore Claude niyo mugabo haravugwamo umusore witwa Nirushwa Aime w'ikipe ya polisi haravugwamo umusore witwa Nsabimana Eric iragabura na Mico nawe arajya ku isoko niba bazanye muhajire mu mwanya Mico ntago yari kuri liste y'abantu bo muri Rayon Sport bamutekereza ariko haravugwaho ubwo tugeze hehe nkaye sigane ishatse yatekereza kuri Mico kuko ni profile y'uwo batakaje kuyana Mico no mu biteri haravugwamo babahungu babiri bo mu ikipe ya Marine witwa Thierry witwa Rachid Pogba mu ikipe ya Marine haravugamo witwa Boneri wo mu ikipe ya Mukura hakavugwamo iraguha Haji wo mu ikipe ya Rutsiro abo bose ni abakinnyi ikipe ya Rayon Sport iri gushaka ko Rayon Sport mwabagabo mwe iringizamo abakinnyi bagera ngo kuri 14 cyangwa 15 ubwo nayo ramena hanze abandi 15 ubwo rero buretse bo bakinnyi b'abanyarwanda haniyongeramo abakinnyi bava hanze umwe mu bakinnyi namenye uko yavuganye n'ikipe ya Rayon Sport ni umusore wo mu Burundi witwa Amisi wabaga muri Kenya hari uvuye mu ikipe yo muri Kenya ya Sofapaka wo mu Burundi witwa Amisi ngo ni Cedric wamurekomanzereyo Cedric Amisi se yes niyo makuru nabonye kare wa muri komanzu ubuyobozi bwa Rayon ati murebe uyu muntu mu ikipe ya Sofapaka uwitwa Luvumbu Elitse akaba yarabwiye ati nakongera amasezerano ibyo nasaba n'ibindi nta kibazo ariko nabanza nkareba projet sportif yanyu n'abakinnyi binjiye abakinnyi bakomeye ya Reponse narimenya kuko ari mu bantu babaye DC n'abakinnyi yakinanaga nabo umwaka ushize narakumvise umunsi umwe ndasekana narindi uravuga ngo ariko ubundi koko dufite umupira ngo niba umuntu ibiro nk'ibi byanjye azagatitiza umupira wo mu Rwanda cyane umuvandimwe atari ku ijana ibiro bye byanjanaga nk'ibyanjye atari ijana ku ijana Luvumberitsi ati niba umuntu azagahagarika ubuzima bw'u Rwanda dufutunganye ibiro ubundi tugira umupira ariko ni ikibazo cyo kwibaza wa mwana umuntu hari ijana ku ijana niwe mukinyi mwiza tubibaza urwego rwa shampiyona naho yasanze ni ikibazo gikomeye nka Ruvumasha kuba yaraje ategeje bati wenda byuza minota 70 naje nyikiramo na kansimboza nkajya vamo kuko ntari ijana ku ijana ariko niwe kizigeze zaza abakizigenza mu bakinyi b'abanyamahanga Rayon Sport yari ifite umukinyi iraza kugumana n'umwe witwa Manase Mutatu witwa ariko kano ka video nago Rayon Sport ifite ikibazo gikomeye Mutatu se afite imyaka 2 y'amasezerano afite imyaka 3 asigaranye 2 y'amasezerano hari aho barakibaza si afite imyaka 3 umwe urarangiye asigaje indi myaka 2 y'amasezerano aho batekereje kano ka video nibagiwe kugaha Machadi muneje wakampaye uwitwa Danyogo ari maraguritike kuri ahantu kuri agence ari bavuga ati ibi bintu bibaho ati ni ikipe nkuru koko ukaza kugira mu ikipe nkuru ukagenda itike barakwemeye kuzaguritike gusubiza iwanyu itike nibayiguye ariko bivuga ko Rayon Sport ngo yamufungiye miliyoni enye n'igice aho yari muri mare recruitment n'imishahara iramubwira iti ewana Danyogo warakoze kwitabira twacane vizuri ariko Danyogo kanze ndebe yuko kaka video wenda ubwo Machad araza kwirwanaho araza kuza kukabona uwitwa Danyogo arimo agura itike y'indege ejuri yozo miliyoni enye se bamugurira itike musubiza yago yavuga ati agomba kugurirwa itike baramubwira ati ewa navuga uvuyaho yaguraga itike yivovota iwabo byibuze igihumbi kirazo byo cy'amagana ngaki ijya muri Cote d'Ivoire wenda kubwa ari ari simple ntabwo yabura nk'amadolari nka 700 cyangwa mugani 700 800 gusa mu banyamahanga Rayon Sport yari ifite ngo igumana n'uwitwa Manase Mutatu ni ukuvuga ngo uwitwa Jean Vital Ruriga n'ubundi arusoje amasezerano nazongererwa yari n'imizanyo wa wundi mushyashya Rayon Sport yateganya kumurekura yitwa nde Asisi Mumbote ego akaza uyu nguyu Elitse Luvumbu we uri mu biganiro n'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport ariko agasa nk'uwifasha no yes nesto kigatwa yivuze agasa nk'uwifata avuga ati
mbanze ndebe projet sportif ya Rayon Sport. Nono kuri bimwe twavugaga. Rayon Sport igiye kwibaka ihereye mu izamu muri defense hagati mu kibuga n'abatayizamu. Mu izamu wari kuvugwa Shaurine wa Kipenya Gatare. Shaurine arajya muri gasoki. Ariko uvuga ko na Rayon Sport ya komanze. Shaurine nuza gusimbura amazima. Undi nari numvishije uvuga n'uwitwa Boneri wa Espoir muri Rayon. Ariko yamaze kuba macu. Amaze kuba macu. Numvishije uwitwa Boneri uri munashakwa kipe ni yango ni Bugesera. Na Bugesera irimo imushaka. Amaze kuba macu. Nari naramwumvishije avugwamo. Ibindi rero naba defenseur ubwo nyine ewana hirya no hino hose. Ko Rayon Sport yavuga ngo irinjizamo abakinyagira kuri 15. Iri mu makipe azagaragara cyane kuri ino soko hari banze zatinda no kurire mu rwa bafite chance nini bafite chance nini yo gukoraho urumva kuko wowe niwe twari kumwe kuri matches za ebyiri za Rayon za twarebe muhanga za championat niba rebyi niba reshatu zose twajyanyayo sinzi bagirwa match ya AS Kigali na na Rayon Sport umwe mu banyamakuru atera hejuru cyane ngo baratwibyo baratwibyo ndamubwira nta ariko twumvikane namusubiza igisubizo kimwe yatacece karamubwiye sinjaka kuvuga izina rya ko naramubwiye ngo abakinyi karite tuzi ubundi Rayon Sport ikinisha nababonye muri jezi ya AS Kigali aba twa dusanga tumenyere muri AS Kigali nabonye muri jezi ya Rayon ubwo rero akira ibivuyemo kokoca ngo mbwi ikintu gikomeye no kuvuga ngo karite Rayon Sport ubundi tuyimenyereyeho niba iyobotse ni soko ijye kuri yo karite izwiho ko Rayon Sport ni ikipe ibiziko kimwe mu bikombe bikinirwa mu gihugu igomba kugifata ibyo bintu rero ntabwo bikorwa na buri umwe ni abakinnyi bari ku rwego runaka ariko umusore witwa Derek yitwa ndi wa musore wo muri Kiyovu mu right back ni Gilbert na Gilbert akina ibumoso. Gilbert nawe ararangije. Gilbert aravugwa mu ikipe ya Rayon Sport. Nawe ararangije. Gilbert ahubwo ubu ngo waruvuze Derek. Buriya nawe nago. Derek aracyafite amasezerano. Oya Gilbert niwe mu left back. Derek niwe muri center back. Nawe n'umwana nazamuye muri Rwamagana. Derek ararangije. Ayo narewe ntaka. Nawe ari free. Gilbert ararangije. Burya ni forme yacije cyane n'umuntari. Yacije n'umuntari. Ariyo nawe niba bigenda bivugwa hirya no hino. Ikintu kimwe kindi nanabonye wenda macada banza nabitwereke nabonye ikipe ya gasugiranungura muri kino cy'umweru nyuma yo kugura abakinnyi benshi birwariye gasogi ubanza arabonye isomo eh of course gasogi yaranunguye guza umukinnyi mu kipe y'ikipe y'igihugu ya Central Africa nta umenya kuri ibanza kumukoresha medical test amafoto abantu barayabona coach ngo mugani ngo ni nta umenya kurinda neza ataribwa exactly utaribwa namenya kurinda cyangwa utaribwa namenya kurinda yahuye ibyo bibazo byinshi cyangwa ibona ibacu cyuma bareba imbere bihana ibizima nta nibindi bibazo wabufite ku rundi ruhande byari byatangiye za 2012 iyi mashini kwigucishaho kuri ukanyonga buriya nkuriya mu docteur Sidike hari ritima gushyira ati nyonga gutya akari kagangwa gamba ni 10 kamacacari kigazi gukina tayari gasogi yamaze kukibika ibanze gakoresha medical test nari kanze nibyo ariko ubwo ni recommendation yakirasa kuko zira match ebyiri yari ahari yitwa Christian Theodore ubwo yaramubonye afite imyaka 19 yonyine y'amavuko Christian Theodore oya ni byiza kuko amugani yazanye abakinnyi benshi barwaye ijuru narasomaga nsanga urutonde rwa gasogiye abakinnyi yatwijeje byaranze hari abanya Brazil tutazi ikibazo uko byagenze hari abahungu bagomba kuva i Congo hari wa musore warovuye muri mu Burundi inari yakanwa kamwe inari yakanwa bavuga ko nawe yarafurubiza ko ngo yazanye imvune hari imvune ashobora kuba yarazanye hari bara bakome babahungu bavuye i Congo bose biranga bose bivuga ko ni imvune icyari gukurikira rero kuri gasogi wa mugani nukwiga nukwigira kuri mistake bakoze ariko sinamona nako na ma equipe menshi kuko ama equipe menshi yose akora abagaho azana abakinyi barwa AS Kigali umwaka wa mbere wa Pierre warabahombeye ubera kutamukoresha medical test ukano mutanzeho menshi no si mutanze amafaranga menshi ugira ngo yatwara amafaranga yesi ndya nibagirwa interview ya Eric coach Eric avuga ati mumubaza abanyamakuru ati Pierre agiye muri Chantecoco
gukora igeragezwa ahabwira ati yewe sinyemanga ku bushobozi bwa Piero ariko iyo tese sintekeza ko yayitsinda kubera ubuzima ntago buri bubimwemerera kandi ko niko byagenze cyane wa mugani yabaza urwego ukomeza gukora kinyamwugo imunsi ya kipe ya Gasogi United yakoresheje bizambi by'ubuzima mu kinyi muzamanga ukomoka muri Central Africa witwa Yawanenji Christian Theodore bizambi by'ubuzima byakoreye BMC Kicukiro ibyo nakubwiraga cyo abantu bijya gukora na shaka nawe medical check up abantu benshi bazamuka kuri BMC niyo yamutwaye imenye ni muzima nibyo nakubwiraga nkiteso kugira ngo abaranga iparapore y'amafaranga batanga babona bakina nk'uwo polisi watanze miliyoni 15 kamuhajiruzi afite iki kibazo mweje ubundi twabonye imikino ibiri ya nyuma ya championnat ayikina kubera ikibazo cy'umugongo aje bakakubwira ngo uwo mugongo agiye kumara amezi 6 adakina uri uhombye arabyimenye kandi kumutwara hari yawo ndo nta nibihumbi 200 no test yawo nibihumbi 100 ariko mutanzeho miliyoni 15 utabanje kureba ubuzima kandi yarangije sezo kubera ikibazo cy'umugongo nakana bya bintu yabwiraga coach yemara ngo za projet sportif nibi ubwabyo reba nini investment yes niba banza nufata n'uwo mwanya ngo barebe se none se nyine ubu ngubu muri wa munota w'ubwenge natanze na sidika bahayindi sibyo se sandumva rero wenda ayo makipe atanu umuntu yakwita kari makuru makuru umuntu agerageje kuyacamo bihuha bivugwamo abakinywa ashobora kwinjiramo bimwe bibabyo ibindi baba bacenga bacengana.